Mana nyagasani po. Uri kutumangira. Naagani, yani mwanamke mrefu, mwembamba, yani ambaye alivutia sana mzee. Mnyiramwiza sio huyu. Aravuze ngo umukobwa yakunze uwo Nyiramwiza ntago abarecha n'igihumyo we ni muremure w'amataye. Ndakundukira abakobwa nicyo kibazanye. Nyumva neza musobanurire. Ni muremure w'amataye wishashi imeze nk'irimo amazi ugenda nyine. Ari kintu rero bisho n'igihumyo n'igihumyo. Igihumyo ni iki? Igihumyo ni igende. Urumva urugo n'urwanjye ubu wicaye wese n'amashira muzyango abana sijyanye sijyara ubwo urumva aravuze ati nta kibazo nta kibazo tuze rero hano mu rugo ni karibu umbwire n'iki kugenza nabona abasore b'inkorokoro umbwire ikikugenza mu rugo yego ikingenza icyo tubasuhuze aha neza ni mukomere ntabwo umwana bayambirana gutyo utazakundwa bitwara se iwanyu imvura iragwa imvura iragwa hari nta kibazo ni byiza rwose noneho madahaguruka usuhuze ba mwana muraho umukecuru urabona ko rwose neza neza urabona ko rwose ubundi ushaka umukobwa ashaka nyina amashyo urabona ko rwose ushaka umukobwa ashaka nyina gezaho ni karibu muri sanga gezaho wicaye ndabona umuntu ashaje utaka no gusubira wicara aha ngaha ni iwanjye reka njye mpamagare Nyiramwiza ngwino ndetse Nyiramwiza wangu Nyiramwiza wacu ariko Nyiramwiza wacu ni mwiza muraba mwazanye inka ebyiri nziza Nyiramwiza umureba ariko ntumukoreho ko sindabikwemerera banza umwere n'uyu Sio mwenyewe. Naagani, Yani mwanamke mrefu, mwembamba, yani ambaye alivutia sana mzee. Mnyiramwiza sio huyu. Aravuze ngo umukobwa yakunze uwo Nyiramwiza ntago abarecha n'igihumyo we ni muremure w'amataye. Ndakundukira abakobwa nicyo kibazanye. Nyumva neza musobanurire. Ni muremure w'amataye wishashi imeze nk'irimo amazi ugenda nyine. Ari kintu rero bisho n'igihumyo n'igihumyo. Igihumyo ni iki? Igihumyo ni n'uwo ngore. Igendere. Ntabwo twakwenda umukobwa cyane. Reka dukore cyo cy'umuhungu. Yani tulisaba bisiyani. Lakini mimi sio nikieleza sana. Edgare akielehe. N'uyu nguyu se? N'uyu Goma mukoreho mukoreho namukoreho mwamubonye ntimuremerwa kumukoraho mubanze ibyo mbasaba mubime niba nta kintu mwazanye namusubizayo babanze bazanye inka mukoreho se kubera iki ntabwo mwamukoraho ibyo mbatuma mutabimpaye niba mwaramukunze hari ibyo mbasaba murabifite ikitaboze mu rutoki n'amakoma nkuko twatangiye tuganira ngira ngo urabona ko umuhungu wanjye cyangwa amubona n'umusore pe nta kibazo ariko ibyo nshaka nutabimpa kumukoraho ntago byemewe ufite akazi mu Budage uyu by'akazi mu Budage ntago mbireba we niwe mwari twapfiriye ariko ubundi reka mbanze nkoze ni wowe umushaka ni umuhungu wawe kumara no kurabya indi mwageze hino utamukoraho ibyo ngusaba utarabimpa ntibagukoreho narakwirereye ndagukujije ntimwari muhari mutamukoraho rero uyu mukobwa yitwa Mukobwa Jana Mukobwa Jana Mukobwa Gihumba ahubwo papa rakubwiye turakurungura ntago bibaho murashaka iki mumpaye iki ahubwo ikigaragara cyo ushaka ufite icyaka ari nicyo kiri kukuvugisha icyaka reba wicaye ume wa muhungu wenda abanza kwicira akanyota ushaka kuba aricyo kiri kukuvugisha kuri kumutiza kira vuba nawe bajye kumurongora kuri kumutiza bari ikibazo afite ubu imyaka amaze mu rugo atararongoye yabaye iki abakira bamurongora genda umuntu barabaguha umukene batamurongoye biragenda bite
binde baramurongora humura genda ubanze umwitira icyaka ndabona afite icyaka cyo kumuvugira abanza gusuhuza gusa byo ndabyemera gusuhuza gusa reka nsuhuze fashe mwana wa atanakumenera reka nsuhuze ma gira ma ibi ni byo twavuga nakubwiye ngo ntumukoreho none utangiye kumukurura bareke bumvikane ariko gusuhuza biremewe amukamaze kubona inzira bari bazi Zulie, nyinyi niliwacha na baba sawa? Ili mimi namwangalizia vizuri. Kwa nini ilikuwa hivi? Ntago bibaho. Sasa kwa nini unagusa mke wangu kwa nini? Muhereze. Ntago bibaho. Sana mbanza mwicira kanyota ataza atagira ngo oya nasiga. Uyu maremo muhe umusigiramo gake. Reka nze nkagupfundurire ufite icyaka rwose bamaze kuyuma reka mbanze nakire mpera mu mpere hakumura arengetse arakamara ndakubwiye ngo satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho bibatindi ifite kamwe gusa n'abatindi reka twakire abashyitsi ukomeze tubakira nta firigo bagira ukomeze tubakira none wakira abashyitsi abantu ntibarya ibiryo birareba ukuntu umukobwa ngana Amuzemba hanze ufite n'agahuyu. wabisengeye Byasengewe. bahereze ntihabitetse. murye muhaye ibiryo mugende mureba nko bitonya namwe bitoya batabimaramo se baratugezaho injo Muzehe arabyanga. nta byango ubundi ko aribyo yaguze nashaka ngomba n'ibyo abatindi mera n'umudamu batarinda banabimara ndabona n'abafite zitoroshye menyarukira rero utancurira umukobwa zana nanjye mpera n'umukobwa ariko sheri Mwavo. ngubu ubu koko turarya we wicaye mureke nadusuzuma ntabwo tumuha muri kumwe nkaba ntanywa nose mwihorere nane toya naguze mwihorere ubwo dusuzugwa niko turi gusuzuma nta mukobwa turi kumwe mwihorere suwawe niyo mpamvu umutwe nta kintu kiri noneho nkange nta sheri wareka nkwihere cyecya kujya umenya ko ushaje twese kubashaje niyo mpamvu wakwanga kurya hanyuma ndareba nkabona ishyamba si ryeru ndatekereza ko umva rero icyo umukobwa nguyu naguhaye ngaho icyo ndi bugusabe nicyo uri bume abakobwa b'abagande abakobwa bazi umuco arapfukamaga agapfukamira umugabo umanuka ariko tureba ko ufite ikinyabupfura tararatomba amata maruka hasi yego shawo igera sobokwe shawo harabona ukuntu urwego ca bugufi tureshye umukobwa uzira ibikota ko nyiramwe amabere ateretse nk'ibicumasha haguruka warushye haguruka rwose aka kana karuba kumva kuguha ibigarama nkagutuza nkagutunganira ugatunganirwa ku buryo hari iwanjye reka mbwire satani reka mbwire nuza we reka mbwire ngenda kubwiye ngo satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho urabona adapfobagana urabona adakandika
ubwo ni baro Mungu. Oh, mutanga amashi ariko. Mutanga amashi. Ariko bite? No, God, please, no. Muriko tumangira. Sigaho, nagura Uramukwera umukobwa wanjye mwitonde. Reka munyungote. Mwito oya. Yaratangiye kugira ngo mbone baracira aho ngaho. Namubemera ariko ntabwo urengaza no baho. Seka munyungote. Sigaho. Ase, mbangobwe. Kwa mahanga. Baba wicaye umukobwa wawe. Ngwino. Buretse. None se bamwere. Nibabanze bamwere mu bamwere mu banje. Mureke reka umwana yegeranye n'undi. Reka umwana yegeranye n'undi. Mumwere. Wereka abatayi namwitanye ko ndababujije. Mubanze mu nkwere. Bari gukururana urabona ko imibiri yabo Mubanze kurura. Buretse banze bankwere. Urabona ko imibiri yabo buretse. Aya mubuke. Abese. Banze mu nkwere. Nashaka kumujyana mutamukoye mwe ugenda banza nzibone. Ntabwo bibaho. Mubanze bankwere. Mubanze mu nkwere. Umusaza reka tumuvuna amaguru tureka no kumugora. Mubanze mu nkwere. Muzane zani zo. Nkazirahari. Zani iyo nka y'ikibamba sha. Iyo nka y'ikibamba rwose. ndagira Uzajya uragira. Yivugira rero. Urajya nitwa Mutamba dore nk'inka nayizanye we. Yisorere. Inazi nzungu inazi. Kibamba dore. Inka ziri kukweba. Kozajya. Inka y'ikibamba. Dore ngiyo. Akuzibara. Dore nk'iyo nimwe yacengeye ndayizanye we. Ako rero ndabona ino nka ari na nziza. Oya. Inka ni nziza. Yaturutse mu Budage. Ariko nta n'icyo itwaye. Ariko nta n'ubwira inka ariko ko Umusome ntakitwaye. Inka nahemera. Uretse. Umupaka utwara inka. Tuhimwe. Tuhimwe. Oya ahubwo ni nakagufi ndeba. None wari nimwe. Nibona tubona iyo zibanda jini ho. Oya wenda umukwe ni umunyamahanga wenda nizo nkaziwa. barazana indi nagari Ceceka. Ntabwo indi. Tutwana n'umuco. Umukobwa wanjye bamukunda. Ariko nabwo baje. Umukwe wacu kari umunyamahanga se wenda wenda nizo nkaziwa. Oya wiyo barabibwira n'umuryango. Wikamwa ngo litiro 3. Ikamwa amajerekani 3 y'amata. Umbwira 3 nuko nukunyongore. Nabona n'ingari cy'umukobwa wanjye baramukunda. Zalina ya kabiri. Umushaka injira. Yiba ntoya ariko zikaba nebyiri. Ako kamwe. Utamuna mugikombe namuzamura mukubita koko yiba. Aka. Inka baterura zibaho. Assalamu alaikum.